u rwanda ngendana ni rwo rubyara u rwanda ngendamo urugero twararubonye rw'uburyo nyakubahwa perezida wa repubulika agendanye igihugu ku mutima uyu munsi byabyaye icyo arimo agendamo none abanyarwanda bamushimira rwose bamunezerewe bamwereka urukundo rudasanzwe ibingibi rero abikesha ko yagendanye u rwanda ku mutima hanyuma imaniza kubimufashamo bimubyarira urwo agendamo none nawe ubana natwe u rwanda ugendana urubyaro urwo ugendamo waba uri mu rwanda rumeze gute u rwanda ngendana ari rwo rubyaro urwo ngendamo ntabandi mu rwanda rumeze gute igihe kwiyamamaza twumvaga kenshi kuri benshi ya ntero yagira agiti ni wowe ariko mu by'ukuri si jye jyenyine ahubwo ni mwebwe ni twese hamwe ubu rero tugomba kongera kureba imbere ahazaza mu myaka mirongo itatu ishize twageze kuri byinshi kandi byiza ariko nanone haracyari byinshi tutarageraho ariko tuzageraho mu myaka iri imbere iyi manda nshya rero ni inyangiriro yo gukora ibirenze kugira ngo ibyo twifuza amahoro y'imana nshuti bavandimwe mu dukurikira tubona mu kiganiro inshoza y'umuco mbahaye ikaze kandi mbashimira mbifurije amahoro y'imana imigisha y'imana ikomeze kubabaho Imana ibahe guhaha no kuronka guhirwa mu mirimo y'amaboko yanyu mu byo mukora byose imana ikomeze kubahaza uburame ibahundagazeho imigisha yayo ibaho ibyo kurya ndetse ibaha nabo kubirya mu kiganiro cy'uyu y’umuco nongeye kubaho ikaze ikiganiro cy'uyu munsi rero ni ikiganiro bujye kure y'ibirori byabaye ku munsi w'ibirahure aryamye akubaho perezida wa repubulika paul kagame ibirori twagereranya n'inzira yitwaga inzira yo kwasira muri za nzira z'ubwirwa cumi n'umunani twaganiriye rero tugiye kubana muri iki kiganiro nk'uko bisanzwe ndisamu muvunyi ndabashimira cyane abantu tubana uko mukomeza kumpa imbaraga mu ntera imbaraga mumbwira yuko ibi biganiro ari byiza kandi koko ni byiza umuco wacu ntugacuye Ubunyarwanda nyarwanda ni isaha nisumbu y'amaraso bikomeje kugaragara ndetse tunashima cyane nyakubahwa perezida wa repubulika ndetse n'abayobozi uko bakorana uko ibirori byagenze bigaragaza bwa bumwe bw'abanyarwanda imbaraga zacu nk'uko twabivuze Uh, ibirori rero uko byagaragaye byagaragaye ko nyine birimo imbaraga z'ubumwe bw'abanyarwanda aribyo bikomeza gutangaza amahanga uh, ni igihugu ngira ngo mvuze ku rwanda ari cyo gihugu cyonyine kugeza ubu kibamo amatora akaba mu mahoro akarangira mu mahoro irahira rikaba mu mahoro bigaragara ko ari ibirori nyine ari nk'ubukwe ntabwo naba nibeshye ibi byose rero tubikesha abayobozi bagendera ku ndangaciro z'umuco w'u rwanda ibi bintu turabivuga tukavuga ngo umuco ni wo shingiro ryo kwigira kwa kw'abenegihugu umuco ni wo shingiro ry'ubwigenge nyakuri umuco ni wo shingiro ryo kuba umunyagihugu nyawe ahangaha rero nk'uko ntange mbivuga umunsi w'irahira rya perezida wa repubulika wabaye umunsi waranzwe n'ibirori byiza biryoheye amaso biryoheye amatwi ngira ngo tunashima abatambukije ubutumwa haba bacuranze haba bageze gute ko banibutsa no gushyiramo n'indirimbo wumva indirimbo z'amahoro indirimbo z'ubumwe indirimbo ndetse zinahimbaza imana bigaragaza ko u rwanda kuva kera mu mateka mu mizi yarwo rubaha imana rukubaha abantu by'umwihariko abenegihugu nk'uko intego nyamukuru y'umukuru w'igihugu avuga ngo umuturage ku isonga byaragaragaye rero muri biriya birori nk'ubwo no mu ijambo yagiye avuga atambutse ubutumwa agiye avuga ati ntabwo waza uturutse hanze y'igihugu ngo wowe wumve yuko ari wowe ushaka gusuzugura cyangwa kumva ko uzi uburenganzira bw'abenegihugu uje usanga cyangwa se ukaza kubwangiza uko wiboneye ngo hanyuma ubicike bigaragaza yuko nyine umuturage ku isonga ahangaha rero impamvu tubihuje tuvuga tuti inzira yo kwasira mu nzira z'ubwi ari cumi n'umunani twabonye imihango yakorwagaga kuri buri nzira hanyuma iyi nzira yo kwasira yabaga ari inzira yo gushimira umwami wabaga yareseje agahigo kurusha abandi yaragiye akora ibikorwa runaka abandi bananiwe nta watinya kuvuga rero ko perezida wa repubulika paul kagame ari umukuru w'igihugu wakoze ibyo abandi bakuru b'igihugu cy'u rwanda batigeze bakora niko twavuga kubera yuko nyuma y'umwami we himaze twavuze w'imwe ari uruhinja ngira ngo perezida wa repubulika paul kagame niwe twavuga nanone uciye agahigo kuva hajyaho repubulika niwe uciye agahigo ko kuba yarakozwa ibikorwa byinshi by'indashyikirwa haba mu guteza imbere umuco n'indangagaciro zawo haba mu iterambere n'ubukungu haba mu bikorwa remezo haba mu mibanire y'abanyagihugu hagati mu gihugu bigaragaza rero ko yaciye agahigo ku buryo ibirori uburyo uh, abaturage bamwakiriye muri stade amahoro byagaragaje ko nyine nuko ukwasira niyanzira yo kwasiraho abaturage rubanda bateguraga ibirori byo gushimira umwami wabaga yaragiye aca kurusha abandi bami bajye bamubanjiriza cyane cyane nko kurebera ku ibitero yagiye atera ibyo yagejeje ku baturage ibyo yabaga yaragejeje kuri rubanda ubwo ndavuga umwami byose bakabishingiraho bareba uburyo yabaga yaragiye ategura imigani kuganuza rubanda uburyo yaragiye akora ibintu bigatuma bamutegurira ibyo birori uyu munsi rero ntabwo twatinya kuvuga yuko umukuru w'igihugu iyi manda twavuga ya mbere y'imyaka itanu ngo bazongera kujya mu matora mu bihumbi bibiri na makumyabiri n'icyenda iyi manda ya mbere y'imyaka itanu ntabwo twatinya kuvuga ko ayigiyemo ayinjiranyemo ibigwi cyane ko mu ijambo rye yavuze ijambo rikomeye avuga ati ubu noneho nibwo tugiye gutangira gukora ubundi twari tutaratangira aho rero urumva yuko ni kwa kundi duhora tuvuga ngo iyo umuntu ari umunyabigwi nubwo rimwe na rimwe bavuga ngo ukora ibyiza wenda bivugwe n'abandi ariko iyo umuntu ari umunyabigwi nawe arabimenya aragira ati ubu ni cyo gihe cyo gutangira mu by'ukuri niba twe uyu munsi turimo dushima ati yakoze ibi yageze kuri ibi ariko we nk'umunyabigwi aravuga ati noneho ubu ni cyo gihe dutangiye gukora ni cyo gihe tugiye gukora ibikorwa bikomeye reka rero turebe impamvu tuvuze ngo ni inzira yo kwasira cyangwa se ni ibirori byabaye nko gushimira umukuru w'igihugu ko yagiye yesa imihigo mu buryo abandi bayobozi batigeze bageraho iyo ukurikiye mu nshamake z'ubuzima n'imibereho bya nyakubuha perezida wa repubulika paul kagame usanga yararanzwe no kwesa imihigo yaranzwe no kwesa imihigo mu bintu yagiye akora byose uhereye mu mateka y'ishingwa ry'igisirikare cy'ingabo za fperi nkotanyi ngira ngo batangira ubona ari ibintu bigoye kubakurikira amateka barabizi ngira muzi ko hari urubyiruko rw'abasore bagera kuri makumyabiri b'abanyarwanda uh, batangiye igitekerezo cyo gukora ku buryo bwo gufasha abanyarwanda bari bamerewe nabi bari mu gihugu ndetse n'abari hanze uburyo twakongera tugasubirana agaciro ka gakondo gakondo buriya iyo tuvuze ngo nta gakondo nta nkomoko bamwe ntimubyumva ariko abantu babaye mu buhungiro bakababarirayo bagakubitikirayo rimwe na rimwe bakora n'ibikorwa bamara guhirwa bene igihugu bakaza bakabisenya udafite uruvugiro abantu benshi batagize wendarekane kubyita amahirwe batabonye uburyo bwo kumara igihe bari hanze ya gakondo yabo ntabwo bazi iri jambo muremure rifite iyo tuvuze ngo nta gakondo nta nkomu ariko iyi sinca kwinjira ku mateka ye turagenda tureba uduhigo imihigo yagiye yesha ituma tuvuga yuko biriya birori twabigereranya n'inzira yo kwasira murabona umukuru w'igihugu ubwo ngira ngo hari igitabo igitabo cyatumye we na mugenzi we watabarutse feredigisa rwigema igitabo basomye cyari kirimo ibikorwa byo kwibohora mu bihugu byagiye bibamo intambara zimeze nk'izo twari dufite icyo gihe muri za Mozambique n'ahandi ni igitabo namwe mushobora gushaka onulayini wenda mukakibona cyitwa ngo wende bureti bigine tu furawa iki gitabo kivuga ngo wende bureti bigine tu furawa ni igitabo ngo mushuti we yamuzaniye Fred rwigema baragisoma baragisoma ubwo umwe yigaga mu wa kane undi yiga mu wa gatanu biga ari abanyeshuri baragisoma bareba ukuntu muri za mozambike urubyiruko rwagerageje je kwirwanaho no kwigobotora inguyi abaturage bari bariho icyo gihe uh, nyuma mu murufaya rw'amasasu menshi urubyiruko rukarangwa no kwihangana n'umutima wukunda gihugu bikarangira uh, icyo gihugu icyo gihe cyari gifite ibibazo byinshi urubyiruko rushyize ku murongo ngo bakajya baganira bakavuga bati amarabura natwe ibintu biba mu rwanda twazabishyira ku murongo iyo ibyo bitekerezo batangira kubiganira bakiri bato bigeze igihe babishyize mu bikorwa uko ni ukwesa imihigo ni kenshi abantu rimwe na rimwe dutekereza ibintu byiza ariko kubishyira mu bikorwa bikatunanira abantu baza amateka ye ubwo yari ari mu ngabo za uganda aho yafashaga perezida yoel museveni bavuga yuko yari afite bruse kujya kwiga muri amerika yaranagiye yigayo hanyuma igihe uh, wari uyoboye urugamba rwigema yatabarukaga amakuru amugeraho hanyuma ngo ubwo yashakaga rero kuva muri amerika ataha abanyamerika uh, bashaka kumubuza gutaha bamubwira bati uri han'uri umugande ntawo uri han uri umunyarwanda ibyo abanyarwanda bibarekere arababwira ati burya njyewe ubwo mubona mu mpapuro mu byangombwa mu mashuri ni umugande ariko muri ndi umunyarwanda Murumva gahunda ya nda umunyarwanda yarayifite muri we mu mibereho ye ni umunyarwanda ukunda igihugu bitari bya bindi byo kubeshya ahandi nababwiye guhindura ibintu mu gihugu gukorera igihugu no kukirinda no kugikorera no kukirwanira ishyaka ntibisaba ko ufite umwanya wa politiki ahubwo bisaba umutima aha ngaha rero ni naho umukuru w'igihugu yatangiriye kugaragaza yuko we guhindura igihugu gukorera igihugu bidasaba ko agifite mu mwanya wa politiki ahubwo bisaba ko agifite ku mutima aha rero niho yahise ataha ataha noneho nk'umunyarwanda aha ngaha ni mpura mbabwira ngo abari mu rwanda rw'ino n'abari mu rwanda rw'iyo bivuze ngo izo nzira zose umuryango wa utagambwa se abanyarwanda perezida wa repubulika bagiye banyuramo ni abanyarwanda bari no mu rwanda ni abanyarwanda bageze i bugande ni abanyarwanda bageze muri amerika kubera yuko ubunyarwanda ngendana u rwanda ngendana ni rwo rubyara urwo ngendamo izo ni imvugo tujya tuvuga buri munsi bamwe ntimubyumve ariko hari ibintu bimenyetso rimwe na rimwe navuga nti ni imana irimo kugenda itwereka ibimenyetso bimwe na bimwe by'uko koko u rwanda ngewe ngendana ari rwo rubyara urwo ngendamo kuko u rwanda perezida wa repubulika yagendanye mu mutima we ni rwo rwabyaye urwo agenda mu none ibi bintu noneho turimo turabivuga dufite ingero zifatika zuko ibi biroro uburyo byagenze uko byabaye abakuru b'ibihugu bagera muri cumi na bangahe bari bahari abashyitsi bakomeye 'abanyacyubahiro nabo babibonye yuko burya igihugu kukigendana ku mutima nibyo bibyara uburyo uzakigendamo neza aha ngaha abakiri batoya abakuze dukwiye gutangira gutoza bacu hakirikare kugendana igihugu ku mutima kugira ngo igihe cyose uzabona amahirwe yo kugira icyo ukimarira ntibizaba aribwo utangira gutekereza ngo ndakimara iki cye ahubwo ujye ukigendana ku mutima ukigendaneho imigambi myiza umunsi umwe idirishya cyangwa umuryango rizakinguka kugira ngo ubone amahirwe yo gukorera igihugu bya bindi warotaga bya bindi wifuzaga uzahite ubishyira mu bikorwa bitaro kuvuga ngo ubwo mbonye amahirwe nkaba ngeze kuri uyu mwanya reka ntangire gutekereza noneho icyo nakorera igihugu cyanjye aha ngaha rero aha mu nshuroza y'umuco uko tuba tubitekereza uko tuba tubiganiraho ni ukubwira abanyarwanda tubana ngo ntabwo guhindura ibintu gukorera igihugu kugira kuzana impinduka mu miyoborere y'igihugu cyawe mu iterambere n'ibindi ntabwo bisaba ko ufite umwanya wa politiki bisaba kuba igihugu gifite ku mutima gusa niyo nayo mpamvu numukurikira ubutumwa yatanze hari aho yageze aravuga ati reka noneho banyarwanda mu mbabarire nkoreshe ururimi abashyitsi batugendereye benshi bumva arabibabwira ahera ku kintu gikomeye ati atigewe nabanje gushimira abanyarwanda banza kubashimira ku cyizere bambonyemo bamara kucyimbonamo bakanabigaragariza hari igihe rimwe na rimwe mu mibereho ya muntu umuntu tumubonamo icyizere ariko kubera amashyari ari rimwe na rimwe biba mu muntu ugasanga wa muntu bamugira icyizere uko ubona ko ibintu yabishobora ariko ntubimugaragariza arashima abanyarwanda rero agira ati ndashima abanyarwanda icyizere bambonyemo kandi bakanabigaragariza iyi rero ni intambwe ikomeye nubwo abanyarwanda nabo barimo bamushimira bamwereka ibyishimo ibihumbi mirongo ine kuzura stade bakageraho bakinga n'ibintu bikomeye cyane abantu bavugaga yuko iriya stade nta kintu kizaigera kiyuzuza ariko abanyarwanda bagaragarije amahanga ko n'iriya stade yaje ikenewe kuko bayuzuye baraza baranezerwa bamara amasaha menshi ariko kuko bari bazi icyo bakeneye ari no mpamvu twabigeranyije ni inzira yo kwasira aho ba aba rubanda bagaragira umwami umunsi wose bamutaramira bamushimira bavuga bati harakabaho wowe wagize gutya wagize gutya waradufashije imana inyuze muri bo yakoze ibi ni nayo mpamvu n'ubu ngubu turimo dushimira imana tuvuga ngo imana inyuze mu mukuru y'igihugu yakoze ibintu abishyira ku murongo uyu munsi abanyarwanda baraturana badatongana uyu munsi ntaronda karere ntavangura mu banyarwanda ubusa abantu bakibagirwa ko igihe cyageze wagura ikinyabiziga bakaguha inimero iranga ikinyabiziga bitewe n'aho ukomoka wagera mu karere akankabaatinyiriye modoka aturuka muri komn cyangwa perefegituryniy ubusa abanyarwanda bakibagirwa amateka y'uburyo babayeho kuva muri perefegitura ja mu indi passe nka ugiye mu kindi gihugu ibyo bintu byose byagiweho mu mateka n'imitegekere y'abanyarwanda ariko ibyo byose uyu munsi byavuyeho uyu munsi ndangamuntu z’abanyarwanda nta bwoko burimo twese turi abanyarwanda nubwo wenda adafite ububasha bwo kujya kurandura mu mitima abanze kubiruka ariko nibura intambwe ya mbere yatewe yo kuvuga ngo umuntu wese n’umunyarwanda habe mu cyangombwa habe mu mikorere habe mu iterambere iyi ni intambwe ikomeye dukwiye kwishimira kandi dushimira umukuru w'igihugu perezida wa repubulika paul kagame mu buryo atekereza akareba icyagirira umumaro abanyarwanda akareba icyafashe igihugu muri rusange noneho rero abanyarwanda natwe ntekereza ko kuri uriya munsi w'ejo wo kurahira ubwo yarahiraga iyi manda ya mbere y'imyaka itanu atangiye muri uyu mwaka abanyarwanda nabo nk'uko yavuze ati ubu turatangiye natwe abanyarwanda abo tubana wenda ariko abo ari bo mvugira kuko abo abatabyemera se nabavugira natwe ntari bwo dutangiye kumwereka ko tumushyigikiye nibwo dutangiye kumwereka yuko ibyo aribyo byose ubu nyamwinshi turimo kwishimira abo turi bo none abanyarwanda turi bo none kubera yuko nkuko iyo mvuze ngo u rwanda ngendana nirwo rwo rubyara urwo ngendamo biba ni interuro nto ariko ibumbatiye ubutumwa bukomeye ku bantu babasha guhita babikurura bakabyumva niba njyewe mvuze ngo uyu munsi amahirwe mbonyamahirwe ngiye kwiga i burayi ngiye kwiga muri amerika ngiye kwiga muri canada ngiye hehe nkwiye kujyana u rwanda ku mutima mvuga ngo ibyo ngiye kwiga mu by'ukuri bizamarira iki gihugu cyange n'iterambere ryanjye muri rusange niba mbona ibyo ngiyemo nta kintu bizamarira igihugu cyanjye burya ntagakwiye no kubireka kuko burya nkuko tubivuga rega gakondo nta nkomoko abasoma ijambo ry'imana muzasome inkuru z'umugabo witwa yoseph yabwiye ngira ngo muri Egiputa cyangwa mu misiri yarahageze aba umuntu ukomeye aba ngira ngo ashobora kuba yarahuye minisiteri ebyiri icyarimwe akaba minisitiri w'intebe akaba na minisitiri w'imari n'igenamigambi ko mwami yaravuze ngo ngewe uretse nge muri iki gihugu nta wundi uzigira akuruta arangije aramubwira ati kandi ibyo uvuze by'umutungo n'ibiki niwe uzabikora ubwo ndavuga ku bemera bibiriye ariko ngo ajye gutabaruka ngira ngo akiri muri icyo gihugu yanabyize ibyaha gapfusha se asaba uruhushya umwami aramubwira ati ngomba kujya gushyingura data mu gihugu cy'iwacu muri gakondo y'iwabo izo ni imbaraga za gakondo nawe ubwo atashye abwira ati ndabizi ko muzataha mugasubira mu gihugu cy'iwacu arababwira ati rero ndabasabye amagufa yanjye ntimuzayarekere n'umuzayakure ino kandi yapfanye icyubahiro ashinguranwe icyubahiro ariko arababwira ati oya muzataburushe amagufa yanjye nayo agende muri gakondo uko mugiyeyo nayo muyatware hari igihe rero tuvuga ibintu mukavuga ngo mu muco muzane ibintu bimeze nko guterekera muzane ibintu bimeze nko gukira gute oya ni amwe mu harya abantu babonye hariya abantu babonye bariya ya yozefu bayajyana bari bumvaga batazi icyo arimo akora bumvaga batazi icyo barimo bakora ariko bo bari bazi icyo barimo bakora bari bazi ko barimo guha agaciro iwabo no kumujyana muri gakondo iwabo ibi bintu rero umukuru w'igihugu nasiga umurage mwiza mujye mugemure katoreke kuba ba bantu bavuga ibyiza by'umuntu mu mateka yaragiye atakiriho tuvuge ibi bintu bibiye inzira yo kwasira abayobozi wenda babifitiye ubushobozi nibanabyumva bazadufashe bakoreye iki kintu bizajya binategurwa atari ukuvuga ngo ni ibirori by'amatora n'ukurahira bavuga bati uyu munsi hateguye ibirori byo gushimira umukuru w'igihugu kubera ko yesheje imihigo yagize gute nk'uko tuvuga ngo dusigaranye inzira imwe yo muganura n'ibingibi noneho tubifate tubigire mu buryo bweruye haba inzira yo kwasira tugende tunazigaruriza inzira z'ubwiruraga n'ubundi ntacyo byari bitwaye umuco wacu gushimira umuyobozi ko yakoze neza agihari nibyo byiza rero ubutumwa bwagiye butambuka ngira ngo nyuma y'uko indahiro ye yakiriwe nyine yatambukije ubutumwa birumvikana bukomeye bureba abanyarwanda twese bureba abanyamahanga bureba ubusugire bw'igihugu bureba. mbese ariko ikintu cya mbere duhora dushima niyandanga agaciro nkuru yitwa ubumwe bw'abanyarwanda ubumwe bw'abanyarwanda bukomeje kugaragarira mu bikorwa byinshi ubumwe bw'abanyarwanda bukomeje kugaragarira mu birori ubumwe bw'abanyarwanda bukomeje kugaragarira mu buryo igihugu kiba kiri ku murongo kandi ntihagire ibintu bihungabana amahanga rimwe na rimwe abaturage ibintu bidafite ishingiro ariko ubusugire bw'igihugu ni ikintu dukwiye kujya dutekereza iyo tuvuze ngo kubaka igisirikare gikomeye ni uguha agaciro ubusugire bw'igihugu bakavuga ngo ingabo ingabo zigomba kurinda igihugu zikakirinda zigasigasira ubusugire bwacyo ku buryo kidahungabana umuturage akaba atekanye bwa bushobozi bukeya batubonamo bwaba ubushobozi bukeya babona ko ibihugu byacu bikennye ariko twe gukena mu buryo bw'ubutunzi ngo dukene amahoro nabo nibagire ubwo butunzi ariko nabo bakennye amahoro niyo mpamvu dukwiye twebwe kujya twishimira ko ubukire buruta ubundi dufite bataza ngo ngo bagure inaha babudutware babutunyage ni uko tugerageza gusigasira twebwe amahoro imana iduhaye tukamenya ko ayiturutseho ariko imana nubwo ayo mahoro ayiturutseho kugira ngo tuyarambane tuyatindane ni uruhare rwacu imana yo irayaduha ariko kugira ngo tuyarambane ni uruhare rwacu niturangara rero amahoro imana iduhaye azaducika niba bihugu bihoramo imvura n'imidugararo nabyo imana iba yarigeze kubiha amahoro ariko bikananirwa kuyabungabunga no kuyasigasira kugira ngo biyarambane aha rero muri kiganiro nashatse ko tuganira si ntinda kuko ngira ngo nk'uko wenda nahoze mbivuga benshi mwarabikurikiye ejo kuri televiziyo ntabwo nirirwa mvuga ngo reka nsubizemo ijambo yavuze ariko ababyumvise barabyumvise abatarabyumvise birumvikana tunyuzemo muri make icyo nashaka ni ukureba ngo ese mu by'ukuri kugira ngo umuntu murabona ko intangiriro yawe tuvuze ngo u rwanda ngendana nirwo rubyara urwo ngendamo ingero zirahari ingero zirahari dufashe perezida wa repubulika uburyo yagendanye u rwanda ku mutima tugafata uburyo urwo yagendanye uyu munsi rubyara urwo agendamo ngira ngo nta muntu bitanezeza rwose iyi mvugo ndifuza ko tuyitekereza kenshi tukayitekereza kenshi ku buryo natwe dutekereze ko guhindura ibintu kubaka igihugu guteza igihugu imbere kugikorera ntibisaba ko ufite umwanya wa politiki runaka bisaba kuba ugendana u rwanda ku mutima rero mu by'ukuri mureke twitoze kugendana u rwanda ku mutima aho tujya hose umunyarwanda uri ino ntabwo ari itegeko kuzahora ino ariko aho uzajya hose ujye webuka ngo ndi umunyarwanda ndurimo ndi n'umunyarwanda ntarurimo kuko ubunyarwanda bwanjye ni isana isumbuye amaraso ni umutungo nzagenda naho nzajya hose kuko ngira ngo niyo havutse ikibazo ngira ngo mwemuhereze kumva umwongereza uherutse gukora amahano ariko ngo kuko afite inkomoko mu rwanda kwa ntubara akavuze bati ni umwongereza ariko ufite inkomoko mu rwanda aha rero bishatse kuvuga ko tuba dukwiye no kumenya ngo ibyo bihugu twabibamo ariko tugakomeza tukibera abanyarwanda ko n'ubundi uzahindura ushaka ubwene gihugu gire gute ariko bizarangira bavuze ngo n'ubwo ari umunyamerika akomoka mu rwanda n'ubwo ari umwongereza akomoka mu rwanda rero burya aho twajya hose amahanga twemerewe kuyabamo ariko ntiyemerewe kutubamo kubera yuko u rwanda ngendana rwo rubyara urwo ngendamo niyo mpamvu dukwiye kujya dutekereza hazaza igihugu hanyuma tukamanuka tugatekereza hazazaho imiryango tukamanuka tugatekereza hazaza hacu ku giti cyacu ariko dutekereza ubunyarwanda isano isumbiye amaraso ngira ngo rero ibi e, birori byabaye mu by'ukuri byabaye ibirori biryo h ngira ngo mwabonye aba special force n'ubwa mbere biyerekanye mu ndege ndetse n'ibirango by'igihugu hari indege rwose imyereke imeze neza ntawabura kubona ko iterambere ry'u rwanda aho rigeze haryoshye uburyo byari biteguye itangazamakuru ibikoresho indege zagiye zifata amashusho ukabona yuko ari amashusho yafashwe n'ibikoresho biri ku rwego rw'ikoranabuhanga ryiza tutabura kwishimira igihugu kigeze ufashe ufashe amashusho Uh, yo kwiyamamaza ndetse nirahira muri 2017 na cumi ukareba n'uyu munsi muri b2 nibwubona yuko Rwanda muri ya gahunda y'imbaturabukungu yambere nst nibubona yuko rwanda koko rwakoze mu buryo bwo guhindura igihugu koko ingamba zafashwe yuko ha hari cyagezweho cyane mu buhanga mu bikorwa remezo amashuri amavuriro ngira ngo imihigo yesheje ni myinshi ari nayo impamvu navuze nti ibirori e e byejo bigereranywa n'inzira yo kwasira ibirori e byabag byo gushimira umwami ko yesheje imihigo kurusha bamubanjirije ahangaha rero rwose abemeranya nanjye dukomeze dushyikirane kandi mureke mu by'ukuri ibyiza tujye tubivuga ibi tubinenge ariko tunashime turebe mu buryo namwe mutekereze kugira ngo igihugu nk'u rwanda dukore amatora mu mutuzo nk'uko byagenze hategurwa ibirori byo byo kurahira ngira ngo wenda hari n'indi nzira twabikomatanya mbere y'uko dusoza iki kiganiro hari inzira yabaga yitwa inzira y'urugoma inzira y'urugoma iyo yabaga ari imihango yabaga ubwo umwami yabaga nyine imihango yo yari yaramaze kuba noneho ngo akajya mu mwiherero yamara kujya mu mwiherero akazaza nyuma y'iminsi runaka akaza noneho hagakorwa imihango yo kuragiza yo ku kuragiza imana n'abakuru ingoma njyewe kujyaho kugira ngo hatazaba bya bindi twise ubwiko ubwiko twabonye ko yabaga ari urwango rw'abavandimwe babaga bashaka kurwanira ingoma rero murabona yuko kwimika byari byarabaye amatora yarabaye hanyuma umuyobozi wacu barabitegura ngo itegeko nshinga ryo riryemera yuko mu minsi mirongo itatu agomba kuba yarahiye kuva amatora abaye ntagomba kurenza iminsi mirongo itatu atararahira ngira ngo ibyo byarubahijwe kuko igihe twatoreye n'itariki arahiriyeho nta minsi mirongo itatu irimo ni ukuvuga ngo hagati muri iyo minsi mirongo itatu ni umukuru w'igihugu aba agomba kurahira niko itegeko nshinga ribitegeka ngira ngo rero nk'uko perezida w'urukiko rw'ikirenga yabivugaga ku munsi w'ejo murabona yuko u rwanda rufite umugisha, u rwanda rufite umugisha ukomeye cyane kugira abayobozi dufite none ni umurage ukomeye ntekereza ko abandi bari muri nzego nkuru bakwiye gufataho icyitegererezo cy'uko u Rwanda umuntu agendana ari rwo rubyara urwo azagendamo uko urugendana bizabyara uko uzarugendamo wagira ngo abanyarwanda bagiye bacimiga imigani myinshi icyo umuntu abibona icyo asarura ngo ugire ineza ukayisanga imbere ngo gera so yiturwe indi ni imigani myinshi igaragaza ko ibyo nkora none ejo bingarukira uko nitwara none ejo bingiraho ingaruka ibyo rero tubitekerereze mu buryo bwo kubaka igihugu no gukorera igihugu tubaho ubuzima nyine nongera kubigarukaho mushingiye ku muco wacu w'u rwanda rero u rwanda ngendana ni rwo rubyara u rwanda ngendamo urugero twararubonye rw'uburyo nyakubahwa perezida wa repubulika agendanye igihugu ku mutima uyu munsi byabyaye icyo arimo agendamo none abanyarwanda bamushimira rwose bamunezerewe bamwereka urukundo rudasanzwe ibingibi rero abikesha ko yagendanye u rwanda ku mutima hanyuma imaniza kubimufashamo bimubyarira urwo agendamo none nawe ubana natwe u rwanda ugendana rubyara urwo ugendamo waba uri mu rwanda rumeze gute u Rwanda ngendana ari rwo rubyara urwo ngendamo ntaba ndi mu rwanda rumeze gute ni icyo kibazo kandi ubwo nsorejeho buri muntu wese yisubize ngira ngo urwo nyakubahwa perezida wa repubulika yagendanye aho yagiye anyura hose rwabyara urwo agendamo none nawe ubyibaze urwanda ugendana none rubyara urwo ugendamo waba uri mu rwanda rumeze gute njyewe ndi saa mu muvunyi nk'uko bisanzwe ikiganiro cyo ni ishozo y'umuco amahoro y'imana akomeze kubana namwe nkongera gusaba niba ari ubwa mbere ukuri iki kiganiro kandi muri iryo jambo ry'umutuku ryanditsemo sabusikora maze ibiganiro turajya dukora byose ujye uhita ubibona mu ba mbere njyewe ndi saa muvunyi amahoro y'imana abane namwe naho ubutaha